Amikoro, amikoro, amikoro. Sinabaza Ndera, nabaza Ndera, nabaza. Bajya bacancuro bitewe no kubura amikoro, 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 kwifunga. Ndera, ah, salamu bro. Bro wawe ninde? Kubaho, mbabarire ubwana, akantu nashaka kukubaza, ndashaka kurangisha ahantu. Urashaka kugana he? Ndashaka kuja ku biro bya HCR, hari umuntu njaka kubonana nawe. HCR? Uri impunzi se? Hari umuzungu nyine ukora kuri HCR nyine tuziranye, hari amabuye y'agaciro nyine nawe muzaniye. Amabuye y'agaciro? Muvandi, umva, reka tuvugane rwose, ngewe nkwereka uburyo nyine twabigenza, ndamukurangira, ndanamuzi déjà. Ntiwumva ubu ni kare kose wambwira igihe mbana nakurangiye kare. Wanzimbije umutwe wambonye ng'indara man, kazi ko mfite amaboro man. Oya, nta kibazo muvandi, ndi umukozi w'Imana bazi umuntu ndangiye mbese ahita agira iyo ashaka. Ngaho tugende ntayo mwungere. Buri munsi ariko ndabona ubuzima ari so kuryama wabibaza abandi, gusa njye wapi batima guhiga bro, triple zikase n'ibyana bikaze, bisaba kuba ufite ipeso, niba ugira ngo utabesha uzamara ukwezi utagira ipeso, meze ngo uri muri dojo baganye n'ikibazo bita ipeso, tugafatana iyo ntego, niyo mpamvu bakubita imizigo, oh, ntoragura invitation nigwa nihiga. Aya mabuye y'agaciro ari hehe? Bari nyereka iryo buye ndebe. Wasize ngo ndikubeshya man. Nyereka ndebe nyine. Ngwere kure. Niyo ntego, niyo mpamvu bakubita imizigo, oh, ntoragura everyday, sinanigwa nihiringa, ariko ngeze mfatisha bana bato, everyday sinanigwa nihiringa, ariko. Wagize ndikubeshya si man. Uzi ko hari izo man ubwo zibikatagira n'umuntu udufata bika vuba. Zibika vuba. Shyira mu mufuka, shyira mu mufuka tugende. Ahubwo hari umuntu twari dufitanye gahunda, reka nze muhamagare mubwire ko ntakibonetse, mbona uko ngufasha, sibyo se? Mukatire bose, mukatire nabi. Allo, bimeze bite Fazo? Umva, saa hizi tuvugana rero mbonye umuntu ufite imari, afite ibuye rya zahabu, nako ni diyama, ari gushaka miliyoni 24, ariko ucanga ngo tumutuburire ibuye turitwara. Ahubwo wowe ngiye kugutwara nk'umukomisiyoneri wanjye, usange iwawe mu Kavomo, nkugweho, ubundi dukore umuti, ubundi twimanukire tu. Harimo miliyoni 24, ashaka 500,000 byonyine. Urumva miliyoni 23 n'500,000 ni ibyacu. Umva, ariko ugomba kwitwara uko utwara, uko witwara urabizi, ni akazi tudakoze uyu munsi. Okay, ndaje nonaha tuvugane, ahubwo turekere ahatacika. Ramujama ko yatinze man, yari kungambanira ra. Umva bro, ubu ndangije kuvugana nawe, aranyemereye ati rwose ninjye muri izo gahunda nta kibazo. Kandi twe urabizi mu rusengero turi abantu bafasha. Ubwo tugende. Sawa, tugere. Amikoro, amikoro, kwifunga bisaba amikoro, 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 byose bidusaba amikoro, amikoro, twabaye abacancuro bitewe no kubura amikoro, amikoro, kwifunga bisaba amikoro. Ko mwaheze hanze man? Amikoro, byose bidusaba amikoro, amikoro. Mpiga kashe buri munsi ariko ndabona ubuzima ari so kuryama wabibaza abandi, gusa njye wapi batima guhiga bro, triple zikase n'ibyana bikaze, bisaba kuba ufite ipeso, niba ugira ngo utabesha uzamara ukwezi utagira ipeso, meze ngo uri muri dojo baganye n'ikibazo bita ipeso, tugafatana iyo ntego, niyo mpamvu bakubita imizigo, oh, ntoragura everyday, sinanigwa nihiringa, ariko ngeze mfatisha bana bato, mudafunga amayira tugafata niho bijya bishyira. Akarapo nje ndimo ndi kubona ngarangije, reka nze ngasevinga gatoya mbone nze mbabwire. Ndabona akantu ndimo ngarangije turosinga, bambwira gahunda kuzifasha. Boss, rero uburyo gahunda zifashe, twari tuzanye amabuye y'agaciro. Rero tubwiye ko ahangaha ariho kuri HCR mugura amabuye y'agaciro. Twari dufite ibuye rero rya diyama. Bare ibikoresho manzi ndebe bari original. Twebwe ibikoresho dusanzwe tubigendana nga twebwe abaki. Aya mabuye ndimo ndabona ari yandi aturuka muri Kongo, ntabwo ari amanyarwanda, kandi ku isoko mu Rwanda aba ahendutse. Ibyo nanjye ntabwo nakuzanira ibiwani rwose. Ntabwo aba afite agaciro gahagije nk'aya mu Rwanda, ngo mu ko tuba tuyafite kavukire avuye mu Rwanda. Wajya wambwiye mwakeneye amangahe? Ubu twavugana rero, byibura dukeneye miliyoni 60. Miliyoni? 60 z'amafaranga y'u Rwanda. Wewe amabuye y'amakongomani siko tuyafata mwa mu Rwanda. Aha mu Rwanda aba afite agaciro, amakongomani tuyashyira hasi kuko aba afite imiti mu gihugu utazi uburyo yageze mu gihugu. Aya mabuye 15,000,000 maze kubahereza kameme yumvikana, 15 ntabwo ari nkeya. Bose, miliyoni 15 uvuye kuri miliyoni 60 waba dukubitiye mu ivi kabisa, ntabwo byashoboka. Byibura nawe niba tugushiriyemo imiyaga, duhereze miliyoni 24 twimanukire. Kameme ntabwo bishoboka, ahubwo njyewe ndabahereza miliyoni 18 z'amanyarwanda kugira ngo bize guhita byoroha. Kutasize amadolari byavuna, kuja kuvunjisha atamba kubita miliyoni 18 z'amanyarwanda. Umva wowe ukuntu ugiye kubigenza: ugiye kugenda ufunguze konte, ugaruke hano amafaranga tuyagushyirireho, kuko kuyajyana mu ntoki ntibyashoboka, sibyo? Nabizera ndetse. Noneho reka tuguhereze iyi mashini, ujyana n'iyi telefone, uragaruka usigaye amabuye aha ngaha. Kameme kabina. Ntari yani imashini ni smart. Noneho amabuye kutayasize? Amabuye yasigeze. None se urajyana imashini na telefone? Siga amabuye. Siga amabuye, ujyana iyo telefone. Uragaruka uzana imashini. Ariko namwe ndabizeye, bandi muze kumemukira, muze mukumemukira iryo koti ryo pasanga nawe nyine yanjye. Abakirana tujye duhemuka. Petros. Petros. Yo. Urabona rero kuri mujyama rero tumukinye bigacamo, ubwo njyewe rero ubwo kumva amaguru tumara kuyagurisha, tuzahita tugira ute? Nzafite umuryango wanjye nkawujyana muri Amerika, tukagira uburyo tubigenza. Ubu ngiye mfite inzozi zo kujya Dubai ubu. Noneho nkajyana na famille, nkagerayo hari ibyo, buri nzoga, buri kimwe cyose. Ubwo nanakinye ndi umukire, none ngiye kuzatamba umukire mwenyewe. Wowe none si gusobanuka bivuze iravuga nayo iratwizeye rero, igira ngo turi abakire, nawe yitwara umuntu wo muri NHCE. Yesu We mana! Man. Twari tuzi ngo turi gutubura, ahubwo turi gutuburirwa. Imashini barayijyanye, telefone barayijyanye, tuzi ko ari twe turi gutubura ma. Uyu mupira katurenze man, reba amafaranga ashoyemo gutira ikoti, gutira iki, ngo nankunze niyatse. Uzi akantu kababaje? Iriya mashini ni iya papa. Ngaho mva kandi. None haranyica. Ngaho ndebere inzoga twanyweye, biki n'ibiki, watuma amakara n'umukurikira mujyana agarancika. Ntabwo bishoboka, ibi bintu ntabwo biba ngewe nagipimiye kandi Umva Faso, bya nyabyo. umva. None ndorera. Umva. Yo. Nyura. Ehe. Ngiye kunyura. Ehe. Dutangure, icyo nzi icyo ari hano haruguru aha hafi. Aho ndamusanga man, ngewe kanzi. We Nyanja, Nyanja man, nzajya ku Rumuri Bar man, mugurire agacupa man, zaje nazishoje man, n'abantu nabatuburiye fo. Dukunda ndi kucyangwe man, ihute ihute man, inzoga zankishe fo, ihute ihute. Asa byagenze bite mwana? Nawe shibogo. Wahiranye? Gora ako kantu gasoma mwana. Wewe n'umwana bakwibutse mwana. Ihute man. Bene Congo, bene bene Congo, bene Congo, bene bene Congo, bene Congo, big summer gango, utakiri peso, kila kitu peso. Bene Congo, bene bene Congo, bene Congo, bene bene Congo, bene Congo, big summer gango, utakiri peso, kila kitu peso. Bene Mwana, ndabona icyaga gishizeho kumbwira ukuntu amafaranga yakuye, kandi nari nzi ko nta kantu uriho. Nkambwira byagenze bite? Man, siko byagenze man, Nyanja nyine hari ahantu nyine, siko nyine ndi umutubuzi. Ntabwo ndabizi mwana. Ni umutubuzi man, ndarenze nyine, nahuye n'ibigabo nyine ubishaka kuntumbura, ahubwo ni jya Usanzwe ubireba. Kabisa mwana. Ese ndebeza ko nyine nafikiye nyine nawe mfite amabuye y'agaciro nyine. Mwana, baramutse bagufashe mwana, barezi ko numva ari danger nabo. Ndangukiruka man, ndango ko y'icyaro man, yabikira mu mugisubizo. Abana ba boxer man bibarenze mwana. Ubona warakoze ituza man. Nsigaye ndikubaka umubiri. Nabirenze. Ariko nawe ni uko. Ndakwika bwo n'agatwinywera ubundi kanakakira man. Amikoro, amikoro, kwifunga bisaba amikoro, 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 byose bidusaba amikoro, amikoro, bakitwa bay'abacancuro bitewe no Rya kote ryanjye man. Wayibonye turose, sinakubwiye? Urabasanga mu Rumuri Bar. Bro, bro, mugenze bute? Murangiza ako kanya vuba. Nusaba bro. Ikoti ryawe si ukoraga imyenda we? Man, njye nshaka boro zacu, twaguha amabuye y'agaciro, tuguhereza imashini. Njyewe naje gutwika hano mu Rumuri, mu mbabarire. Bro, mumureke man, turaje gutwika hano. Bro. Wamico! Menyera abantu we. Umva, hakuna boro zanjye muri zo ziri, ntabwo Bose. zatwaye. Twimanukire. Boro zanjye, telefone yanjye ndayibonye, zose ndazibonye. Amikoro, amikoro. Nitwa Priska, nkurikira Sampusa Comedy. Kora like cyangwa share, murakoze. Kurikirana Sambusa Comedy. Yo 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 mame. Isambusa Comedy dutwikira mu Rumuri Bar, cyo tugusaba kora subscribe na share, ubundi twimanukire. Agaciro nuzuye imengo, panika ibiciro ndabizi.